Yona igice cya mbere. Ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yona mwene Amitaya riramubwira riti haguruka ujye i Nineve wa murwa munini uwuburire kuko ibyaha byabo birundanije bikagera imbere yanjye. Ariko Yona arahaguruka ngo acikire i Tarushishi ahunga Uwiteka. Amanuka i Yopa abona inkuge ijya i Tarushishi maze atanga ihoro ajya mu nkuge ngo ajyane n'abandi i Tarushishi ahunga Uwiteka. Maze Uwiteka yohereza umuyaga mwinshi mu nyanja haba ishuheri ikomeye nk'ugenda kumeneka. Abasare baterwa n'ubwoba, umuntu wese atakambira ikigirwamana cye, ibintu bari batwaye mu nkuge babijugunya mu nyanja ngo boroshye inkuge. Ariko Yona we yari mu nkuge hasi cyane aryamye yisinziriye. Nuko umutware w'inkuge aza aho aramubaza ati wabaye ute wa munyabitotsi we? Byuko utakira Imana yawe, ahari Imana yawe yatwibuka ntiturimbuke. Bose baravuga bati nimuze dufinde tumenye utumye dutezwa ibi byago. Nuko barafindura, ubufindo bwerekana Yona. Bahera ko baramubaza bati tubwire utumye dutezwa ibi byago. Ukora murimo ki? Uraturuka he? Uri uwo mu kihe gihugu? Uri bwoko ki? Arabasubiza ati ndi Umuheburayo nubaha Uwiteka Imana yo mu ijuru yaremye inyanja n'ubutaka. Maze abo bantu bafatwa n'ubwoba bwinshi baramubaza bati ibyo ukoze ibi ni ibiki? Kuko abo bagabo bari bamenye ko ahunze Uwiteka kuko yari abibabwiye. Baramubaza bati tugire dutenga inyanja iduturize kuko inyanja yongeranyaga kwihinduriza. Arabasubiza ati nimunterure munjugunye mu nyanja nayo irabaturiza kuko nzi yuko iyi shuheri yabateye ari njye ibahora. Ariko abo bagabo baragashya cyane ngo basubire hakurya imusozi, ariko ntibabibasha kuko inyanja yongeranyaga izikuka ikababuza. Nicyo cyatumye batakira Uwiteka bakavuga bati turakwinginze Uwiteka, turakwinginze twe kurimbuka tuzira ubugingo bw'uyu muntu, kandi ntudushyire mu rubanza rw'amaraso y'udacumuye kuko ari wowe Uwiteka ukoze icyo ushaka. Nuko baterura Yona bamujugunya mu nyanja, inyanja iratuza. Maze abo bagabo bahera ko batinya Uwiteka cyane, bamutambira igitambo bahiga n'imihigo. Yona igice cya kabiri. Uwiteka ategeka urufi runini rumira Yona, maze Yona amara mu nda y'urufi iminsi 3 maze Yona asenga Uwiteka Imana ye mu nda y'urufi ati nagize ibyago nakira Uwiteka aransubiza. Nahamagariye mu nda y'ikuzimu numva ijwi ryanjye. Kuko wanjugunye imuhengeri mu nyanja, umwuzure warangose, ibigogo byawe n'imiraba yawe byose byarandengeye. Ndavuga nti nciwe imbere yawe, ariko nzongera kureba urusengero rwawe rwera. Amazi yarantwikiriye angera ku bugingo, imuhengeri harangose, urwuya rwanyizingiyeho mu mutwe. Ndamanuka njya mu mizi y'imisozi, isi n'ibihindizo byayo binkingira ibihe byose, ariko nkurira ubugingo muri rwa rwobo, Uwiteka Mana yanjye. Ubwo umutima wanjye wiheberaga mu nda nibutse Uwiteka, no gusenga kwanjye kwakugezeho mu rusengero rwawe rwera. Aberekeza umutima mu bitagira umumaro by'ibinyoma baba bimuye ubababarire. Ariko njyeweho nzagutambira ibitambo n'ijwi ry'ishimwe, kandi nzahigura umuhigo wanjye, agakiza gaturuka ku Uwiteka. Nuko Uwiteka ategeka urufi ruruka Yona imusozi. Yona igice cya gatatu. Maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yona ubwa kabiri aramubwira riti haguruka ujye i Nineve wa murwa munini uwuburire imiburo nzakubwira. Nuko Yona arahaguruka ajya i Nineve nk'uko Uwiteka yari amutegetse. Kandi
Nineve wari umurwa munini cyane, kuwuzenguruka rwari urugendo rw'iminsi 3. Yona atangira kujya mu mudugudu, agenda urugendo rw'umunsi umwe, arangurura ati, hasigaye iminsi 40 Nineve hakarimbuka. Maze ab'i Nineve bemera Imana, bamamaza itegeko ryo kwiriza ubusa, bose bakambara ibigunira uhereye ku mukuru ukageza ku woroheje hanyuma y'abandi. Ijambo rigera ku mwami w'i Nineve, ahaguruka ku ntebe y'ubwami, yiyambura umwambaro we, yambara ibigunira, yicara mu ivu. Ategeka itegeko, n'abatware be b'intebe baryamamaza i Nineve bati, umuntu wese ye kugira icyo asogongeraho, kandi amatungo y'amashyo n'imikumbi bye kurisha kandi bye kunywa amazi. Ahubwo abantu n'amatungo byose byambara ibigunira, abantu batakambira Imana bakomeje, kandi bahindukire, umuntu wese areke inzira ye mbi, bareke n'urugomo bagira. Ntawe ubizi, ahari aho Imana yahindukira ikigarura, ikareka uburakari bw'inkazi yari ifite, ntiturimbuke. Imana ibonye imirimo yabo, uko bahindukiye bakareka inzira yabo mbi, irigarura, ireka ibyago yari yabageneye ntiyabibateza. Yona igice cya 4. Ariko ibyo bibabaza Yona cyane, ararakara, asenga Uwiteka ati, Uwiteka, si cyo navugaga nyiri iwacu? Nicyo cyatumye nshoka mungira i Tarushishi, kuko namenye kuri Imana igira ubuntu n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi, kandi yibuza kugira nabi. None rero Uwiteka, ndakwinginze unyice, kuko gupfa bindutiye kubaho. Uwiteka aramubaza ati, ubwo urakaye ubwo ukoze neza? Nuko Yona asohoka mu murwa, yicara iruhande rwawo aherekeye iburasirazuba, aba ari haca ingando, ayicaramo ari mu gicucu, ategereza kureba uko umurwa uzamera. Uwiteka Imana itegeka uruyuzi rumera aho Yona yari ari ngo rumutwikire, rumubere igicucu ku mutwe, rumukize umubabaro yari afite. Maze Yona ararunezererwa cyane. Bukeye bwaho Imana itegeka inanda, iryo urwo ruyuzi bucya rwarabye. Maze izuba rivuye, Uwiteka ategeka umuyaga wotsa w'iburasirazuba, izuba ryica Yona mu mutwe, bituma yiheba, yisabira gupfa, aravuga ati, gupfa bindutiye kubaho. Uwiteka aramubaza ati, ukoze neza ubwo urakajwe n'uko uruyuzi rwumye? Aramusubiza ati, nkoze neza kurakara, ndetse byatuma niyahura. Uwiteka aramubaza ati, ubabajwe n'uruyuzi utihingiye kandi utamejeje, uruyuzi rwameze ijoro rimwe, ku rindi rukuma. Njyewe se sinari nkwiriye kubabazwa n'i Nineve, uwo murwa munini urimo abantu 1,000 n'inzovu 2 basaga, batazi gutandukanya indyo n'imoso, hakabamo n'amatungo menshi?